Ugupfukamishije hehe mu gitanda wari uryamye? Ngo ngwiki? Sha wabyihoreye. Nago ibuka kaje nakubwiye ko yamfukamishije. Ko nyine turapfukama. Muto narambeshyera ibintu byishimo ndamusobanura kosha. Mama sinzi ikintu asigaye mpora gese. Nyuma nandi ubwo se yamwegereye ngo umusobanurire nyine umubwire ko ntubya bimeze. Naramusobanura ko se sha ngo ndo umunyamakosa ibintu byishimo. Nawe fatije rekana ujye kuvoma noneho muzana amazi afatika. Nta kibazo ukore shayo ngo yasasagiye kuvoma. Noneho ngiyewe ndajyo ni mugoro bizuba rirenze kandi turajyana. Ahubwo se sasa ko arantu nshaka kumerekeza. Hehe. Nyine wowe mbwira niba ubyemera araza kuhabona tugeze. Bantu hambiye numve niba atari kure. Oya kubakureho ntabwo ari kure ahubwo mbwira wowe niba uri rede uri bumerekeze. Ubwo se ko maragira ngo urarwaye? Sharake, sinzi ibintu biri kumbaho. Sharake, reka nkubaze ikibazo cyose. Kari wowe mbona wumvikana na mama hano mu rugo, akaba ari wowe mukuru. Wambara ukambariza mama njye bikeneye kumara mu rugo. Ari kuguhora. Ikintu nziza. Habaye iki? Gituma ahora mpfukamisha ahantu hose, sanda mpfukamisha kandi anamuye gusa. Ugupfukamishije hehe se mu gitanda wari uryamye? Ngo ngwiki? Sha wabyihoreye. Nago ibuka kaje nakubwiye ko yamfukamishije. Ukambwira ngo nayo namusuzuguye. Nuko nzi ko atayapfa gupfukamisha umuntu gutyo gusa. Sinagiye aho yari yantumye nkavayo. Ubwo naraje ndangije ndafunga, nari mfite ahantu ngiye kujya. Nyimara gufunga, mutona baraje. Ukumva? Ajya arambwira ngo ntabwo musiga inyuma y'urugi. Ndagiye ndavuga ati rero reka mufungurire njye urufunguzo ndujyane, ntabwo naruguha mama yarambujije. Arangije arambwira nkumva ngo nta hantu hamwe ushobora kujya. Urufunguzo arusigire ngo ubone kugenda ngo nutarusigira ngo ntabwo ndabyumva ntabwo wagombaga kurumuha. Mama si bwaje agahita avuga ngo ndavuze ngo mwese hasi niko. Kandi uzi neza ko mama ari we watanze amategeko ko mutara atazajya afata ku rufunguzo ahita apfukamisha. Nta na maze yo gupfukamishije wenyine. Twese yahise atubwira ngo mwese nimupfukamishe. Kandi mu bigaragara nge mama yarandenga ndarenga. Nese kuki utamusobanuriye nyine umubwire ko Mutoni uyarema kwa kurufunguza ku ngufu utashaka kurumusobanurira. Ko yahise avuga ngo mwese nimupfukame njye yarengeje. Cya mwarabanje mumuteraho amagambo. Naga ari uko byagenze. Njye nindi mo ndasora Mutoni nimuvuga ati mama yambwiye yuko nta rufunguzo uzongera gufata kubera ibifite ibyawe. Gukingirana abantu cyangwa agasiga inzira angana akagenda. Urikumva? Mama afata icyemezo cy'uko nta rufunguzo azongera gufata. Urumva nari kurenga se ko kuburenganzira mama yambaye nka muntu. Ariko mwamwe uri gutongana cyane ariko nyine njye arema namwe cyangwa mwari mwafatanye muri ku Rwanda turangije turatongana mu bwango nago ndi mu rugo. Mama yaratungutse ati ndavuga ngo mwese muhite mupfukama. Ngo nyine turapfukama. Muto narambeshyera ibintu byishimo ndamusobanura kosha. Mama sinzi ikintu asigaye mpora gese. Nyuma nandi ubwo se yamwegereye ngo umusobanurire nyine umubwire ko ntubya bimeze. Naramusobanura ko se sha ngo ndo umunyamakosa ibintu Shanyi nihangane ntakundi urumva ko nuko mwa muri guteza akavuyo hano mu rugo murimo mutongana gusa nyine nawe uko bisa kose yakoze ikosa kuba atarabanje ngabumbe. Shanyi ariko agiye n'ubari igihe cyereza ati se basi mama ni iki naba naramukoreye gituma ahora ankorera ibintu bimeze kuri. Oya ariko nawe nuko wabyishyizemo kuko mama we ikintu kimaze kumurenga muri urugo ni induru yacu hano muri urugo. Iyo yumvise rero abantu basakujeho gatoya hari niyo mwa muri kwiganira mu gasakuza kuko yamaze gupfa mu mutwe we yahitaza n'ibihano yihuta kugira arebe ko induru yazashira hano mu rugo. Induru irahaba pe sibyo? Ariko keshi mama nagara ko muto nabigira mu ruhare. None se nk'ubwongo bwe yaza kwemera nkamukinga urufunguzo nkarujyana ibyo byose byari kubaho nyine nicyo kibazo. Ibintu byose mutoni mu rugo n'ibyo ariko mama akavuga ngo ni njyewe ngo bugize kari akajye muri uru rugo ngo ibintu byose ntibibaze. Sha nyine ihangane gusa nyine mama nawe ahari njye mbona atari we nuko induru yacu imaze kumurenga muri uru rugo. Yaramurenze ariko nawe agomba kubanza agashishoza. Ni umubyeyi ni umuntu mukuru agatekereza yaratubyara tuza aradusobanukiwe sibyo? Ubu imico yacu arayizi akabanza akanyegera akambaza nimba sana ndi gushwana nawe akakubaza akumva icyo twari dupfuye kurenga kuza erega harimo abana barenganyije. Ndabyumva pe uretse ko hari n'ubusaze burimo ntawamenya gusa nyine wowe wakoze ikosa muri icyo gihe upfukamye wari kumusobanurira. Sinamusobanuriye se naramusobanuriye gusa nyine uravuga ati hita urumereza urufunguzo rwe ndarumuha ahako nyine narumuhaye namaze gupfukanya
urumva nyine we yarabanje arabapfukamisha kugira mureke mugabanye induru mureke gutonga nanyuma ajya yakumva icyo mwapfaga sibyo gusa wowe nawe wishyizemo ibintu bitari byiza umva yuko hano tutagukunda sinzi mama ntago batwanze pe kandi twese araduhana hari ubwo se yari yabasanga mu ikosa muri babiri akagupfukamisha undi akamureka rero ni ibintu wishyizemo mu mutwe najya akora icyo yumva ashatse ngewe nakintu oya iyo kizagera abone ko ndengana nanjye amagaciro nta nubwo kwimagaciro byange ntazarankubita ngo mu rwanyi ajye bikora rwose yishimye uretse ko nabwo ntago yasanga uhagaze gutya ngo akubwire ngo pfukama ntago yasanga wicaye gutya wicare wenda uri wenyine akubwire ngo pfukama cyangwa afate mama no kwicara kuri gye ntago ababishaka oya ni ibintu wishyizemo soso ni ibintu wishyizemo pe uretse ko nyine umubwira ko mufite gahunda ahantu mugiye kujya akabyumva ngiye kubera iki mu bwatarano nshaka kugenda mpangira umurimo ngomba gukora nuko ino nyine ushaka kugenda nta kintu na kimwe wakoze muri urugo nonese urumva ari byo aha niyo naba nabikoze rake ntabwo mba ngushimisha oya ni ibintu wishyizemo ariko nyine ihangane ndaza kumuganiriza none se we nta kintu twakora hano mu rugo sha ahubwo se wafashije reka hano ukajya kuvoma ko nawe ngiye kuba noza ibyombo nogesha ari amazi arimo kanza ahubwo mbisohore nawe fata ijerekani ugiye kuvoma hello our fans nge nitwa professor nawe nitwa Lucky so wowe rero uri kureba iyi video kanda subscribe niba utari wayikora uyu mwaka turasabwa subscribe 100,000 niba utarayikora dufashe ukore subscribe niba kandi warayikoze kora share n'abandi bayikore akamara rero ko gukanda subscribe mama dufashije by'umwihariko kuko mama dufashije nyine mukadutera inkunga mu buryo kugira ngo twuzuze ibisabwa ariko namwe mama mufitemo inyungu iyo kandi subscriber uhita iyo twaprodinze video ubona notification bivuze ngo ureba filimi yacu mu bambere so ubwo rero abatari bayikora mudufashe muyikore nkuko nyine Lucky abivuze abayikoze nabo bashyaringa abandi basangiza bya bihangano byacu abandi muyikore muri benshi kugira ngo ibikorwa byacu bikomeze kujya mbere abifuza kudufasha mu bundi buryo mwakoresha mobile money ibaruye kuri mu Rwanda Shyaka Daniel kuri iyi nimero abifuza kudufasha bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda mwakoresha Western Union cyangwa se MoneyGram kuri iyi nimero amazina mwakoresha ni mu Rwanda Shyaka Daniel address Kigali Rwanda by'umwihariko rero abakunda professor kabisa nanjye mumba ku mutima ariko n'abatankunda bose mbabasengera kugira ngo muhinduke mu nkundi so ubwo rero tukaba tubasezeye kandi twizere yuko muzakomeza kudufasha nk'abavandimwe kandi mubikwiye ku mutima atari uvuga ngo nuko twabibasabye ahubwo bibave ku mutima tuba tubibutsa gusa tuba tunabizeye se mutovuye mvuye hano hepfo maze nakubuze ntago nari mpari nyine niyo mpamvu wambuze Ene nakubuze nyine nari mbubone maze koza ibyombo ngiye kwisoko guhaha nawe fatijere kandi ugiye kuvoma None se mbere yo kujya guhaha ibanze ugafatijere kandi ukajya guhaha Ngo iki None Sikusetsa Nsesa guteza Mbere None si ubizana nta maze arimo ari kwitekesha iki Nyine harimo tuzi dukeya nakwanzu twa turimo maze kutwogesha ibyombo Sosa giye kuvoma ariko ziko dukoresha amazi menshi hano nawe fatijere kandi ugiye kuvoma noneho musa namazi afatika Nta kibazo ukoresha shayo ngo yasasagiye kuvoma. Noneho ngewe ndagiye ni mugoro bizubarirenze kandi turajyana. Ko ngo iki? None se urumva atari ibyo? Hoye fatijere kandi ujye kuvoma none se? Ngewe manuke mukabande ka hariya muri biriya birura izi saha kagiye yo murushiki. Izi saha kuri rizwa ni kwereka. Izi saha nyine none se soso kagiye yo murushiki. Ngewe. Wowe nyine. Nta kibazo zaniye mbere ko njye kubihaha noneho nawe ugende uyikorere. Uhinduza witora ibyo ukora se ubundi mbere hose yabarura aho gahitamo mbere. Kwarinze duhitamo dukora imirimo yose wigendeye. Wahisemo wowe nande kuki biri kubundi buri munsi muhitamo nta hari mukampangira ibikaka. Nga wigendeye nyine wagiye ubundi se wagiye mwipangira ibikaka njye mukasigira ibyoroshye. Komba nta kundi se ibikaka ni ibihe byoroshye ni Ndiraho ntari kubera iki? Wowe ikingenzi ni ukujya kuvoma hari iki? Okay, ntacyo seza ni mvira pe njye kwihaha na ufatishe rekani. Uzi suhaha iki? Ngo nzi urakimbwira. Nge ndigirayo kuko ni nge uzi ibyo ncaho. Nose niwe upanga guteka ibyo ibiryo muri iri rugo ubihase ntitubirye ugasanga nago tubishaka. Mukabireka. Ngo ngwe iki? None se ubu ibi myaka tubaranye abantu twaheranywe no kuvuga ko nyabo ibyo murya. Ngura biyo ngiye ndakubwiye ngo mpereza mvira pe njye kwihaha na ufatishe rekani njye kuvoma.
Ako muto waretse kungora mu magambo ugafata ijerekani ukazana na sosa. Ariko reba kare agatera ko muri barya rimwe ngiye na ngiyewe. Ikuri rizuba. None se sosa kagiye yo humihute uzane. Aracyafite gatuza na gatoro. Sosa gutera imbaraga mu kazama gatoro se ni inkoko. Ibyo ntago. Twagiye ugira na magambo. Ngiyewe ntabyo ngite hubwo zaniyo mvirope ni hute ngiye guhanza nibyo guteka ndasanga uvuye kuvoma. Hari kindi se? Wowe urajya kuvoma ariko wabaye ute ndajya kuvoma kandi ndajya izuba rirenze njyanye nawe sindi bugusige wicara rirenze sijere kandi mwese sari buzane ariko jere kandi ukoresha amazi cyane urumvira iri bumari amazi cyane ariko ubundi murayanywa ngiyewe yanywa nase mukaye ntituteka ntabwo bijya basani yo mvirope cyenge guhampereza hano ntayo ngwaye ngiye ngira urajya kuvoma ariko ntayo mpereza ntayo nguhaye ariko ko bari ntaho njya nanje rero urajya ku kibini iki ku kibini iki za icyo kiza kingera aho icyo kibini ntago kingera uzajya byuka hoza karenge ugenda nuza niba nakubwira niba nakubwira ibyo ukora ubyange ntayo nguhaye mwese ariko iyi ndi uriya buri munsi hano ni iki mwese hasi ndavuze ngo mufukame hasi ako mama bundi we wagiye ni mufukame hasi akoreba ufukame hasi muto ndavuze ngo ufukame hasi kuraho uyu mwenda washyane hasi so ako n'ubu ngubu buse ntari kundira mu mibare banaho bararungwaye oya bakira kukamishisha mafi kuri ndwaye gise banaho hasi induri ya buri munsi ya buri munsi nababwiye ngo iki watubwiye ngo ise ntabwo ari uwoshoto ariko wenda ni wowe byose ubizanye ariko mama ndi kumwinyira ngo namereze urufunguzo asiza yari agiye gukinga ngo ngiye fata icyerekani njye kuvoma akanga ngo nimbyore ngo turagirayo rimwe none se mama arakubeshya n'ukuri rakirahira namanika akaboko kata arambuje ngo sinjye kuvoma ngo sosa arayaza ariko muto wagiye uvuga ibintu n'ukuri ko imana biri ibyo ukareka kumwe ibyo bintu koko niko bigenze niko bigenze do mani mfa akaboko basi muto ubwo ikintu wavuga nkize mbujije kujya mu nyizera ngiye mvuge ngira rake bigenze bite dore kuva mu gitondo uyu mukobwa nibwo akiza nta ninjira mu maze koza ibyombo sosa agiye kuvoma ngiye guhana ndimubwira afata ijerekani ajye kuvoma naza n'amazi kubera ko dukoresha amazi cyane akabyanga nayo ngashaka kujya guhaha ubusa agiye kuvoma yabiki none se kubera icyo wanze kujya kuvoma ni ukuri ko imana arambeshya ndamubwira ngo namezi ijerekani njye kuvoma ngoya ngo ngo dushobane tujye guhaha ariko muto wajye uvugisha ukuri njye navugisha ukuri nta kindi kibyihishe ukazajya ubeshya mama njyewe nari naratijwe guhera abasize kanjye nari narakabaye kugeza narafunze agakiza kuva ku maguru kugeza ku mutwe buri bo murashaka kukanyaga umva ibyo bigambo nkajya mbabeshya na shitani ntizanyemera umva ngo ubwire muto yewe ndi kubara barari kurangije niba ari uko bigenze niba uhaguruka uve mu nzira murashaka Niba wumva ujya kuvoma uhagukuye gufata ijerekani ubundi se utumvishije ariko nkuko wakumva nde nuko mba mvugukurerega mutoni ndakunze none se iyi mverope yangeze mu ntoki gute ma urabona ntagiye guhaha dushorerana se nyine urajya kuvoma cyangwa ntabwo ujya ngure kuguma aho ngaho urabona kuna amavako bate kubera wowe urajya kuvoma hako murampagarara hejuru reba uko nari manjombi ntoki buza kutanone urajya kufata ibuntu ujye kuvoma cyangwa ngureke bigumira hangaha hanyuma ndebe undi muntu ujye kuzana amazi ujye kuvoma amafaranga se we ikingenzi nuko bari buzana amazi ubwo bahisemo gupfukama urabona ukuntu utumye amavi yanjye akoboka nziri ubusa yakobose sunjufukamye inshuro zingahe nziri ubusa inshuro zose napfukamye n'utazirihawe ngo nziri hose kubera urajya kuvoma cyangwa tukure genda rutori ijerekani nyine ujye kuzana amazi haguruka nyine ujye kuzana amazi niba wumva kandi utabishaka ngo umupfukame amazi yihorere ubwo mumporere ubundi ubu ngubu uzabikizwa ne umunsi kandi ugakiza na kiyambuye ubusa njyana niye ariko urabona uzandengaho njyewe murenga se umva urabyibushye ntukuze muto fata mfashe wa mukambwa uri kabutinde mvuze ko hari umukizuru mayanga uziko araguciye umuntu wa ntago wakihangana ariko reka kukubwira ibi bisekwa nibi
na mukaga kagira bazimu tutanabizi njangira reba kuno yaratubeshe yarakubindikiranyije nziruho nzajya ngiraho na naseke niyo ngera imisi yo kubaho nakundi sensahora babehejira mutoni ubundi ubungubu umva nakundi mare kanje guhaha ahubwo ngakomeza njye ntege